Irahoraya utekereza sha uva ngaho ugenda. Kandi rero ubu ubwire bene ko gukunda turize mitwaro zawe wikoreye, kubera ko n'ubundi ubona bitewe n'uburangare bwawe. Wiki? Wanjye. Umwana wacu, umwana wawe nanjye niwe wita umutwaro yiwe. Umuri. Mana we! Nangira gusohokana nawe aho nakubwiye ngo icyo cyangwa kubyananiye nawe ukantu kazirikane. Oya, ntabyo wambwiye rwose, ndabyemera. Urakoze cyane. Byabaye kandi tugomba Uko umuntu ugomba kubigenza nta kundi, ni ugusanga ubona kubwiye akagufasha ukaruhuka, ukikiranira n'ibyo bibazo byawe ufite, kuko njyewe ntacyo narenzaho, nta n'ikibazo njye mfite. Ariko ibyo bintu kwita imitwaro, ufite ibibazo, urabizi ko ari ubuzima bw'umuntu uvuga, ntabwo ni n'ubuzima bw'abantu, kuko hari n'ubwanjye, hari n'ubw'uwo mwana, rwose n'ubuzima bushobora guhura n'ibibazo. Ibibazo wagira byose wabyikorera, ukarwana nabyo, ukaba ukifasha, kuko byose byose wabitewe n'uburangare bwawe. Ese wowe wari uriho icyo gihe? Jewe umva ukuntu ntera n'ubuzima bwanjye no mu maraso bwanjye, abantu baranzi. Iyo hari igikorwa ngiye gukorana n'umukobwa, nkora gukora.